Yo, what's up? Mbaye ikaze kuri Byikorere TV, ndagushimira wowe wamaze gukora subscribe. Nawe niba utarakora subscribe, nakubwira ngo wakora subscribe kugira ngo tujye turushaho kubana muri video zacu za buri munsi. Uyu munsi rero ngiye kubereka ukuntu ushobora kuba wakestara WhatsApp muri mashini yawe. Ni ibintu byoroshye cyane. Icyo ngusabye rero ni uko niba utarakora subscribe, kanda subscribe ubundi nkwereke ukuntu twikorera utuntu twacu. Hanyuma uraza hano kuri WhatsApp nk'ibisanzwe, amini kuri mashini yawe, ukaza ukajya hano muri ukandika store. Iyo wanditse store muri waba ukoresha Windows 10 cyangwa se iyingiyi ni Windows 11, and then iyo ukanze kuri store ihita ufungura Microsoft store ihita ifunguka. Icyo ukora ni iki, ni ukwandika hano hejuru ukandika ngo WhatsApp, and then ihitiza urabona ko ngiye kumbwira ngo yabaye installed, nyine na register. Icyo ngora ni iki, wowe niba utara register rata ukanda hano ukande install. Numara kuyikora install, ngiyanga koko ni kanze yake nsaba kuyikorera open, and then rata ifunguka imeze gutya. Icyo ngora ni iki, ibisanzwe tujya muri WhatsApp ratanya hano get started, irahita ikuzanira akalink nk'ibisanzwe. Tujya kuri WhatsApp yacu ahanditse link, ahanditse link kuri WhatsApp ndakabereka angaha. Ukaza kuri link device, and then ugasikana ino code, atazamo agakamera ugasikana code. Iyo imaze gusikana code ihita imera gutya, ikatangira kudownloading ama recent messages. Icyo bigufasha bino ni iki, ino app uyifite hari features cyangwa se hari ibyo ubasha gukora utabasha gukorera kuri web. Nko guhamagara, ushobora kudahamagara kuri web, ariko ahangaha urabasha guhamagara. Ushobora kutabasha kugira ibyo ari ibintu byinshi ubasha gukorera kuri app. Hano ushobora kuba wareba status nk'ibisanzwe no kuri web birakunda. Ahangaha wenda ndaza kubereka n'ukuntu ushobora kuba wakadingaho status. Ibintu byose ahangaha biba byoroshye kuri app, barisaba ukavyinga ukapudetinga profile yawe. Ahangaha biroroha cyane kuruta kubikorera hariya kuri web. Kuba wahamagara, kuba wareba chats, biba bidisepare, bimeze neza cyane. Ukoringa ahangaha wahamagara kuri status, nawe ndaza kubereka ukuntu wadingaho status, turabikora iyindi video. Hanyuma ahangaha nuko ubasha kureba status zawe washyizeho. Sorry, warangiza kure nyine just kuko nibwo nyishyiramo na gree updating, byose birakomeza downloading paka bizeho. Ni gutya rero bikora, ugashyira WhatsApp mu mashini yawe mu buryo bworoshye cyane. Niba utarakora subscribe, wakora subscribe kugira ngo tujye dukomeza kubana muri video zacu za buri munsi. Kandi ntucikwe, hari isomo turimo turatanga rya web development. Wifuza kwiga web development, hano kuri Byikorere hariho video nyinshi zagufashamo ukabasha kumenya web development. Uza hano kuri Byikorere TV, ubundi ukaza Byikorere TV. Ahangaha hariho amasomo ya web development nkuko mubibona. Ahangaha abantu tugeze kure, tugeze kuri part ya karindwi. Na test video nimeneka gushyiraho ni part ya karindwi, ariko n'ubundi wari izindi ngiye gushyiraho. Twatangiye kuri part 1, part 2, part 3, part 4, part 5, part 6 and part 7. Wifuza kuzireba neza wakanda hano kuri playlist, and then ugafungura playlist ya WordPress, ukundi ugafungura nongeye kukwikaze kuri Byikorere TV, ndagushimira rero wakora subscribe kugira ngo dukomeze kubana muri video zacu za buri munsi. Thank you.